Nyamuneka ndagira ngo ngusabe, fata umwanya mutoya wirebe, wihere hasi ku mano, ntihagire, umbabarire unyemerere, ntihagire n'urugingo na rumwe usimbuka, wirebe buri kimwe, urebe ukuntu usa, urebe ibigango ufite, urebe umusatsi mwiza ufite, urebe, yewe ndakwinginze wirebe buri kimwe. Ariko numara kwireba, ukareba ibigango ufite, ukareba agasura keza ufite utambuka abantu bakarangara, ukareba amaso ufite, ureba abantu bose bagahita bamera nk'aho ubaroze bakagukurikira, mbese ugerageze urebe buri kimwe cyose ufite ku ngingo zawe. Nurangiza utekereze, fata agahe gatonya utekereze kuri cya gihe, umunsi byombi bizamera nk'ibisinziriye, ya sura yawe wari ufite igatangira gucuya, igatangira gusa umweru, ingingo zose wari ufite zigahagarara, cya kirenge cyawe cyiza gisa neza bakakirenzaho itaka, ya sura yawe witayeho, wagerageje guhereza amafaranga, wagerageje kwitaho mu buryo bwose bukwiye, ukajya muri Amerika, ukambuka imigabane ugerageza gushaka amavuta wasiga uruhu kugira ngo rucye, ariko utekereze wa munsi bazarurenzaho itaka, wa musatsi wawe witayeho, nibyo waragerageje rwose, ugura amavuta akwiye, ushyiraho buri kintu cyose kugira ngo uwuhindure, biranaguhira rwose uracya umera neza, ariko tekereza kuri wa munsi bazaba barimo bawurenzaho itaka, amatuza wagerageje kujya muri jimu, ukora siporo, wirukanka imisozi, ugira body imeze neza, ariko tekereza umunsi bazaba bari kurenzaho itaka. Wagize imitungo myinshi, warubatse rwose ntako utagize, uratuye uratunganiwe, muri karitsiye iyo utambutse baragutinya, ufite amazu hirya no hino, ufite imitungo hirya no hino, ariko ndagira ngo ngusabe, tekereza umunsi byose uzaba ubisize, ubuzima bwawe bwose wabweguriye ibyo nakubwiraga byose, iyo ubyutse mu gitondo utekereza ku kazi, ugatekereza ukavuga ati mu mitungo yanjye nta cyahombye, nta cyangiritse, ese umugore wanjye ameze neza, abana banjye bameze neza, ni ibyo ngibyo witayeho, nyine tumeze nk'abambaye rinete, tumeze nk'aho hari aho tutemerewe kureba, kandi nushaka ubyemere inshuti mugenzi wanjye, benshi muri twe ni uko twimereye, tumeze nk'abambitswe rinete, twirebera ibihaza amarangamutima yacu, nyamara ntiturebe hanyuma y'ubu buzima, ese ko mu buzima bwawe uza urabizi wavutse wambaye ubusa, wavutse wambaye ubusa, biranashoboka yuko umuryango wakomotsemo nta kintu wari ufite pe, ariko waragerageje uratakamba, wasenze amasengesho atari make, waraye amajoro atari makenya usenga, wagiye mu misozi itandukanye, ujya mu butayu usenga, uravuga ati ntinkira nzakora ibi, Nimbona amafaranga.